ngo abana bagwaza kugira ngo agakujya imbuto reka iwacu ntizahabaga niyo mpamvu rero ariko kira gihugu mureke ako kiragiye tugomba gutaha Imana igomba kudusubiza kira gihugu cyari kibamo abaganga baba no mu bitaka n'abaganga cyane abaganga ko ikintu cyaho cyose cyari gisenge none nimbugi igitaka kivuyemo hasi mbese hajya ni umushibo uriya mushibo uvuye mu bucafu ariko nyuko yabaye nta gukaraba ariko hano umwana yarakantu agacafu gato za dawa za minyo zikabaziraye twega abaganga no mu mizi habagamo abadokiteri aburiye vitamine ikingira nk'indwara nka zimwe n'ukuri sinzi ko ndekera gihugu kirasenge oya hari ibyo twakoraga kwihishana nijoro ahubwo nizo nakundaga ahubwo nibyo byiza ngo nakundaga hello guys mumeze mute twe tumeze neza nk'ibisanzwe turashima Imana nkuko mutubona rero twongeye twagarutse kuri yacu no yanyu ya Ndagano TV show nk'ibisanzwe muratubona twazanye n'umushitsi dufite umushitsi w'imena ese muri Kongo ni gute biyegerezaga abashitsi iwacu ya kakarimba biyegerezaga abashitsi nakaje turabakiriye bashitsi nani heri kubona abantu na yindi ngo abashitsi ngo koro ese ni gute siko nibagiwe ibibazo ni byinshi ni heri kubona abantu baribagiwe no kuri ko heri bateraga ko nawe zose mu buzima zarakora ni heri ahubwo ni heri niyo mukiriyo ayo we Igo oya yegereza abashitsi ubwo rero twari gutera akarimbo ko mwiyegereza ariko nta kibazo n'ibi ngibi birahagije kwandagana abantu bajya biyegereza abashitsi cyane ubwo rero twaba ni Hindukira TV show turakwegereje kuri Ndagano TV ngo wisange tugaze ibiganiro byiza baduteguriye murakoze cyane amazina rero nk'ibisanzwe ni Butoto Esperance bagenzi banjye bakomeza yego dukomeje kukwakira mushyitsi mwiza stare tuguhaye ikaze Mwandagano aka kantu ka stare ko karagorana kari agahodi karibu oya uraje stare ngo waje karibu mustare ngo waje ngo bizozo nibyo aho kubizozo nibyo atiko murambura naje nari mvuze ngo dukomeje kukwakira hano mu rugo rwo kwandagana bisanze twakwakiriye neza cyane turaziranye hano tuzi kwakira abashitsi turaziranye rero amazina yanjye nanjye nitwa Nyambo Jolie tukaba dukorera kuri channel yitwa Ndagano TV show turakwakiriye mushitsi ugubwe neza namwe bantu bari kutureba namwe turabakiriye murakoze mugenzi wanjye nakomeze hello nshuti zacu mumeze mute murakomeye natwe tumeze neza turashima Imana muratubona twagarutse turabashuhuje turasuhuza buri wese ahari ku mugabane bitandukanye muriho cyangwa se ku bihugu murimo bitandukanye turabashuhuje muratubona twaje dufite umushitsi karibu umushitsi wacu Hindukira TV show twaga mutahe tugomba gutakura nako turakwakiriye kuri Ndagano TV wisange tuguhaye ikaze wisanzure utubwire icyakuzanye hano so nk'ibisanzwe amazina ni Bukuru Alice murakoze cyane yego rero reka umushitsi wacu yivuge kugira ngo dukomeze na topic yacu y'uyu munsi ni karibu murakoze cyane ku mazina nitwa Chance Mbabazi nk'ibisanzwe mvuye kuri Hindukira TV show dukomeje kubiyegereza abantu bacu mutugane mudukandire murabona ko niko tugitangira ariko nyine ni mwebwe imbaraga zacu nico cyiza cy'umuntu umuntu ni uzi utumundi agera kuca ashaka umuntu abantu ni beza cyane ni mwe mutugize none yeme muze mudukandire mudutegere mudukore buri kimwe cyose gikenewe kugira ngo dutere imbere wa rukundo rwacu murukomeze murakoze cyane kutwitaho no kubyumva sawa rero bagenzi banjye barakoze cyane ikiganiro cyacu uyu munsi cyangwa se topic yacu uyu munsi tugiye kuvuga hejuru y'ukuntu muri Kongo abantu bakinaga umukino umwe abana ugasanga akarere kose uturere twose bagiye bakina imikino isa ahantu hose ugeze kandi bategeranye n'urugero ambuce ahantu hose kandi yakinwaga nijoro kandi abantu bose babikinaga nijoro abana bagiye gutarama ese no kwereka tuzaga twikina ku manywa wasanga hariya nijoro none ikintu gitangaje ni nijoro nijoro ahubwo ikintu bakinaga ku manywa igisese ayiwewe
cya kindi basimbukaga amaguru umugozi hanya nyine umugozi oya umugozi kwa kuna wazunguza apana oya imigozi ikidote ni cyagura wa ikidote none se muri ukuntu giruta ikidote kamaze kakabazo iyo bakinaga ikidote niki bakoreshaga ishaba mwitonde mu bintu twitonde tugiye kuvuga twitonde iki ishaba niri yumva jewe sinari nkiyi ijoro ntiyo kwibuka ndabizi nari nkibuka pe ishaba yarinde bagendaga batera bazunguruka mu kidote ntimugiruka bagaterera ni ukuvuga ngo huri yari ya nijoro ikidote cyari cyakumanywa huri yari ya nijoro yari yakumanywa oya shege ndaga ngo ijosi zakoka na huri yari ya nijoro oya ye na huri yari ya nijoro ambuce na nako nari mzitiranyije ambuce yari ya nijoro ikidote zagendaga bigira buri muntu mbese buri gakino n'amasaha yayo buri gakino kabaga igihe abana bose ubonye uwundi mugenzi wawe none umwe yarasohokaga bose bakamabimenya reba nk'ubu dote ikidote nataye umuco kabisa ngomba gutaha akaja kumenya duhindukire baje kuduhindukiza ni ukuvuga ngo buri gakino kabaga gafite amasaha yako ni ukuvuga ngo ambuce yari ya nijoro igisoro cyari cyakumanywa naho huru yari yakumanywa sheke no bavone zarenza hanyuma muri bukikindi ko bwamwibuka muri kacya imiti zandi bagaza batera jo uribyibuka amabuye ahubwo gusaka inege n'amabuye ese byari byajyari rero no ibintu mbonye kindamanye muvuga icongereza no gusaka rero twabikoraga nijoro iyo twabaga dutaramye mu nzu umuntu twasaka ariko muzi gusaka intege zitatu akanyabutatu murakibuka akanyabutatu ugasaka intege zitatu ukaziterera kujya rimwe kandi urebe muri ahantu hose ese bya ni ukubera nihe mpamvu uturere twose ukamusanga ku ndondo abana bose bari mu mibunda bose ko barakina huru ukava nko mu mibunda ukaja kwa nyogukuru mu minembwe ugasanga yambye ugasanga huru sari ya huru na huru yo mu migenge ukaja gusurana ahantu ugasanga ari ya mikino gusa nawe ukahita kubera ko nawe wabyisangamo aho iwanyu ukamukomereza kubera ko ari ubizi ukamukomerezaho oya ukuntu tukiri abana n'iyinga twasohokaga tukamutuje muri za sagateke ese banyu ninkeri n'ibyuka ayiwe oya ni twagendaga mu mishiba aho nibyo guca ibituku ariko tukajana amasahani ayiwe akamara abana cyane umwe akurira niba ari bangahe biri misogo byari byo ku cyumweru natasi ariko twakoraga ibintu bibiri twasoromaga isogo tugaja no guca isombe no gusoroma isombe oya isombe se cyane tuzibuka tukiri abana ijya kwa ntorogo y'iwacu tukaga tuje gusoroma isombe ikintu nyibuka ndibuka ibituku n'isogo ariko ibe twasoromye isogo imishiba byonyine no kwimba imishiba se barayimbaga imishiba n'amashuha n'amashuha yewe ariko nyibukije ikintu amashuha kandi yavaga kure ukimba ukazitwimbisha nyine yazanaga kandi ukameza nk'umuzi hari igihe wagakurura cyangwa agacikira ukagakurikira kubera ko wari twavamo ishuha ese n'ejo niko wari twavamo amashuha ugakurikirana ka kazi wabonaga ahantu kameze utubabi twazo twari tutuzi nyine uko twasaga ukamuvuga ngo hano hari umushiba ugatangira ukimba none ukaza wimba tuwimbega ku mushiba hagati ku ruhande rwayo kugira ngo ubone kuza kukuramo neza udacikira hari ukuntu wimbaga ku ruhande kugira ngo udacikira hari heza tukajya biriya bintu tuturware kandi kigusetsa itibasetsa reba ukuntu twabyimbaga tukabijya bitogeje takoza abana bakoresha imiti ya minyo
umwana ngo banza karabe ngo abana Banza bagwaza kugira ngo agaye kujya imbuto reka iwacu ntizahabaga niyo mpamvu rero ariko kiriya gihugu mureke Ako kiriya gihugu tugomba gutaha. Imana igomba kudusubiza kiriya gihugu cyari kibamo abaganga baba no mu bitaka n'abaganga cyane abaganga kweka incaho cyose cyari gisenge none nimba igitaka kivuyemo hasi mbese hajya ni umushibo uriya mushibo uvuye mu bucafu ariko nyuko yaye nta gukaraba ariko hano umwana yari akantu agacafu gato za dawa za minyo zikaba ziraye twega abaganga no mu mizi habagamo abadokiteri aburiye vitamine akingira nk'indwara nka zindi n'ukuri sinzi ko kiriya gihugu kirasenga giteye ubwoba hari ibyo twakoraga kwihishana nijoro Nyawe. twakwiruka ku musozi ahubwo ni izo tukomara nakundaga ahubwo ni ibyo byiza ngo nakundaga kwishana ese twagaza turimba kutugira ngo tuge kwishana ese twaza tubikora gute tukujya kuwaka amata si tuge kuya amete wanyenga mushiri wa nyama oyaye nagaruko oya mushiri wa nyama nukubafata ntago kwigishana wabaga mugiye gupfa tukuje Tukuje. tukuje kwa pana uributse urabizi ngwambuke anona tuwakamate mushuri wa nyama no kugufata siko ese bafataga wagize gute bafataga uwagaragaye ngira uwo babonye noneho wandi wihishe nyuma aho batamubonye ni nkaho yabaga yatsinze yabaye agatsinze akaza akaba ari buze agakomeza umukino akomeza umukino siko namwe mukihisha ibaga agasigara kuri zamu mwatakaye mugomba gutaha muri Kongo kuko turavuga muri Kongo bavuga ukagira ngo uko baravuga nk'ikisi ukumva ari bwa mbere ubyumvise kandi warabinyuzemo abantu badukurikiye kuri Ndagano TV no kuri Hindukira TV mutwibise muri commentaire bazandike muri commentaire n'indi mikino utundi twaye n'indi mikino twibagiwe mukomeze mutwibise muri commentaire ese wowe uhe wundi twakinaga ngo mukomeze mwibukanye ngo wundi twakinaga ahubwo twakinaga ukwezi hagiye wasangaga za njenjenje ese njenjenje ese iyo watsindwaga byagendaga ukarengurira nuko njenje ese iyo watsindwaga byagendaga iyo watsindwaga hari igihe bagukubita gurushe kwitama aye no oya wabiyobewe njenje karirengura katuri karirengura bubiri busa tubene kivu seri marapo warangiza ngo bakatugira gute twabaga twipfuza mu maso cyangwa bakaguhambira gute warangiza ugahumura oya ese iyo babaga bagutaburiye babaga bagize gute bagutaburiye bagutaburiye wapinze iby'abandi aho baguciye mu isi ibi bintu basigaye abantu bihaye byo guca abantu yego pe zatangiye kera none nawe ukawihaga kacu wahitaga wumva complexe ukigunga nyine no warangiza gusaba imbabazi bamwe bakaja kuri side yawe abandi bakaja ngo tumwirukane naringa kuvuga ngo tumwirukane mu kiganiro ngo tumwirukane mu mukino kandi oya urungano naringa kuvuga ngo tumwirukane muri groupe abana bavukiye inahanga mu mahanga batakuriye iwacu bahombye byinshi pe mugaza tubigisha tuzabigisha tukwigishe umuco ahubwo natwe turaba kwigisha twarabyibagiwe twakinaga tugashira intoki guke ese niko tubakaza babaza muzishire matoro saramusana kawa ni oya ni zibiri ahubwo ni ubizi matoro matumaini saramusana kawa iurere gapuporipo kamina minango kamukendekende kanyandika bana ni baruko ari impanga we baruko ari barabahuriza amafungo iyo bahisaga zazitekereza kimwe no iyo bagizaga ngo nkuko ngo kamukendekende kanyandika hari ukuntu wahishaga inyuma ukuboko nuko ye ukuboko kumwe kwabaga kweze ugashaka kwezi
iyo bahishaga zo zaba bagenze gute iyo bahishaga gutya wabaga wokotse hanyuma utawukose ushobora kuvuga ngo wabaga weze oya hari ukuntu twese twagiraga gutya noneho bakagenda bavuga gutya noneho wewe uwo bageze amaboko yawe wabonaga avuyemo ugasa n'ukujya ko bagukuyeho ikintu kuva bamumwere ukamuhisha gutya amaboko inyuma uwasigaraga bamugiraga baramukubitaga yarakubitwaga buri wese yarakubitwaga inkoni yagiraga amaboko gutya bakaza bakubita umwe agakubitana ku ruhande timubyibuka uri guhungisha amaboko gutya hari igihe bagukubitaga inshuro zitatu iyo mwabiyobewe ahubwo iyo bakubitaga cyo nandi ngo shawe oya nyamara wabivanze cyose reka gusa ari ugukubita nukuba ko watsindwaga baragukubitaga amaboko gutya kwanza bakubita rimwe ugahungisha bakubita irindi ugahungisha ijya gatatu ujya gufata ukabagura atsinze abantu bari gutsinda ariko mwende mukora mwabyibagiwe hari ese n'ikindi twakinaga ukwezi kwabonetse mwende mwibukaga mukaba murara hanze kwishiriza ukwezi ese n'ukwezi twizihizaga cyangwa ni ukurara kubera ko habaga habona twakinaga imikino yose ariko abana bose bakinaga nyiragihe cy'ukwezi sibyo umenya ko babaga igihe cy'ukwezi n'igihe nyine cy'umwijima noneho iwacu hari ibintu bazanaga byo gutera ubwoba hari ahantu ku ikanisa hazaga havuga ngo umuntu witwa Nyarundere uresha hari igiti cy'abanyamisigo icyo giti cyari kirekire cyane bakavuga ngo umuntu ngo aresha n'icyo giti ibaze ko uwimashina ukuntu uwo muntu aresha n'icyo giti ubundi ngo nyamisigo ngo agenda ngo yikoreye ngo ibikombe bibomborana ibaza kwimashina ngo nyamisigo araje wamenya ari indi ngo azatambuka ngo n'icyo kandi bababwiriye turi mu gategera n'ubwo babwishije ntabwo tubyemera ngo nyamisigo arahari njyewe nakwiye nzi ko abanyamisigo mva uwundi mu Nyarusereri ibintu byose byari byo gukangisha abana ko umwana yiriza kundi bagutuma tugenda cyangwa ko kuvatindagira kamama ntumye mpamva ngo singene ndahora na Nyarusereri cyangwa na Nyaciye iyo bashakaga ko udasohoka ngo ugende barakoreshaga gukorana Nyarundende cyangwa Nyamizigo akandi kantu ugenda nzi muri Kongo hari ukuntu ukabujya ahantu basengeraga musanganye mu ruhombi kuva mu mahombi nino mu ruhombi iyo baravuga ngo iyo abantu bahacaga ngo uyogwara cyangwa imyitaguzo ahubwo njye ni ku mahombi sijye sinese ku mahombi kicho nyine haje basengeraga mu nzu nyine keretse baba bahasengera umusazi keretse baba basengera mu mapepe bakavuga ngo nuhanyura oya ibyo bintu byatera kubwo muri usibye ko atari n'abana gusa n'abantu bakuru noneho tubacaga ahantu babasengera umunyamapepe cyangwa bamuzana mu rubunga batangiye kumusengera ukamusohoka ngo atagufata yewe ndavyibuka bakajya batubwira ngo utizere niba udafite izo mbaraga cyangwa udafite kwizera bimuvamo ukamuvuga ati oya hari ukuntu batubwiraga ni nje nabyibutse baratubwiraga ngo nibazo zamusengera uzoza uvuga ngo mu izina rya Yesu utavuga mu izina rya Yesu biragufata izina rya Yesu ukuma bakigeye barangiza kugira ngo utabusema amapepe yabagateye cyane muri Kongo abagateye ubwoba ariko ikibazo cyo muri Kongo barasengaga kabisa ukabona umuntu cyane barasengaga kweli bazanaga umuntu wabaye umusazi batari no kumufata ngo afatike yabangira akamakira kiriya gihugu cyacu yeme cyari abanyamasengesho bacu tuje kandi gukina yemese mwimashine ukuntu tuzasubira tukadukina mbuce nijoro se abana bacu bigisha kubera ko ntibabizi none ko umwana wacu batazi amurengese basigaye bavuga gusiga iswari bavuga iswari n'ibyongereza tuzonugushika tukabigisha cyangwa tukareba ukuntu nyine tuzoza ahubwo cyo yewe uzikintu nabo ikintu twakomeje gukora ntidutaha icyo tuzokora
nukuza tubigusa amateka ya mbere iyo ko twakuze ko aho twakuze yakatutangiye yo twatubitanguye ubu none tubigisha ubu nyine maze nsigaye mbigisha nka shawe ko muravuga ahubwo bazokuriye imico hano muri Kenya bamayikorera twara tubigisha oya bazayifata tuzobemere tuzashaka tubigisha umuco ahubwo abana mu kumva neza ndirimbo zisi muzamumva abana zakatuni no kubyina nyine no kubyina gusa nihaje umwana karabyina kandi wamureba ukamwihorera ukamunda nyine ariko biriya bintu ni bibi ababyeyi badakurikiranye rero reka nakwanda tugacisheho mugende mutangire kwigisha abana zambuce nubona umwana atangiye kuzana imico itari iwacu utaruzi ku bwoko bwacu kandi ubona yagira ingaruka umwana hakiri kare umubuze mwibutse n'abana cyane murabona bibutse n'imico y'iwacu nk'ibi ngibi tumaze kuganira zambuce tubazize shawe babanza bamenye ururimi ahubwo niko ndimubona rukenewe usigabwira umwana no kuza kumutuma uzana isahani cyangwa igikombe bikamucaho ariko bakomeze banigisha n'abana nyine ko bigisha abana ushago nje wanje yarambajije ushago tugira ushago ntabwo ati turayigira nanjye barayibimbye ahubwo hari umwana wawe mwese muri yarambajije none se yazabonaga abandi hano abanyagihugu baranaga bose bagiye ushago none se iyo bafunze ishuri bazaje gukorera ibiruhuko ucari wawe kwifuku wawe rero wanje yarambajije gusa tugira ushago nawe ati turayigira ariko ni masasu gusa nabarumva ko umwana nazamara ikibazo kandi serious yarababaye aravuga ati se ntabwo akavuga ngo si ibita gusa nahege ntarabuze turaga tugenda mu rubuto gusa ariko nyine bazabigisha abana n'ukuri ko tugira ubushaka hari n'igihe nyine baba benda gufunga kwa kundi ku ishuri yumva undi mwana kandi birababaje gusa nuko nyine igihugu cyacu tuzagiraga ikirega tutahana abana tuje mu cyaro natwe turahafite nuko nyine turi mu buvuzi ariko dufite natwe iwacu dufite aho twavuye bakajya bagira ipfunwe dufite ubushako kandi tuzajyayo yemera ubuze mutuzera cyane tudahana abana baje gufata imico y'iwacu ubwo rero tugana ku musozo reka umushitsi agira icyo atubwira mu ijambo rimwe murakoze cyane yemwe nta kindi mbabwira ni ukudukandira kugira tugire kuraje mugende musange hajya ni Ndagano TV show nahindukira TV show nk'abantu mudukandire ni ukuri muramugize neza dukomeje kubinginga murakoze cyane mugire ibihe byiza